Babyeyi, barezi, munyemerere uyu munsi tuganire ku bijyanye n'imikurire y'umwana ndetse n'uburyo wategura ubwonko bwe, twibanda cyane mu by'ubwenge. Nk'uko tumaze kubivuga rero, umwana ni umuntu wese utaruzuza imyaka 18. Ni ukuvuga ko kuba umwana bitangira kuva umwana agisamwa. Iyo umwana rero amaze kuvuka, ubwenge bwe burategurwa nk'uko tugiye kubibona muri izi nkuru. Ubwenge bw'umwana butegurwa kare, si ngombwa gutegereza ko umwana atangira ishuri. Niba uhugutse uturimo uri umubyeyi cyangwa se ukitse uturimo nk'uko bikunda kuvugwa mu Kinyarwanda, uvuye ku kazi se n'ahandi, fata umwanya uganire n'abana bawe. Ni byiza ko mu rugo rwawe utunga udukinisho cyangwa se udutabo turimo udukuru dusekeje, amafoto, ndetse ufate n'umwanya usobanurire abana bawe ubaganiriza, hari byinshi basigarana mu bwonko bwabo. Kurera umwana biragusaba ko umureka akaruhuka amasaha akwiriye, kuko bifasha nanone ubwonko bwe. Iyo ashobora kurya imbuto zitandukanye, nabyo bifasha ubwonko bwe. Ntibisaba kandi ngo ubikore buri gihe, nibura fata nk'iminsi 3 mu cyumweru, hanyuma uganire n'abana bawe. Shyira udukinisho hagati yabo turiho inyuguti, imibare se, amashusho y'ibinyampande n'ibindi. Uko usoma ubereka, ubashishikariza gukoraho, bifasha ubwonko bwabo. Komeza kuganira n'abo bana, ndetse by'umwihariko ubagaburira n'indyo yuzuye, kuko nayo mu bwiganze bw'imbuto nk'uko tubizi umumaro wazo, bifasha ubwonko cyane, bibarinda indwara zitandukanye. Mu mitako ushyira mu rugo, gerageza ushyiremo imitako irimo ibikinisho nkangurabwenge, ku buryo umwana wawe azajya afata umwanya akabyegera, akabikoraho, akabikinisha. Ushobora no kuba ufite kompiyuta mu rugo cyangwa se mudasobwa, aho umwana agenda areba uturirimbo tw'amashusho turimo inyigisho zitandukanye byamufasha gufata mu mutwe, kuko byagaragaye ko mu ndirimbo zirimo amasomo atandukanye bifasha umwana, ubwonko bwe bugakanguka. Hari byinshi twavuga kuri izi ngingo, turabashimiye cyane. Ni inkuru igikomeza, ndatekereza ko umuntu wese uri bwumve iyi nkuru ari buryoherwe nayo, kandi turamusaba gukora subscribe. Mwabiteguriwe na Nsengimana.